nagiranye akaganiro gatoya n'umuntu ukomoka mu muryango kwa Kigeli. Navuganye n'umuntu gatoya rwose, yampamagaye ntabwo anyemereye ko nahitisha amajwi ye. Yambwiye ko akomoka atuye i Nairobi muri Kenya, akaba atuye ahantu bita Kawangwari, hafi ya Kawangwari, hagati ya Kawangwari na Midonge. Arambwira ati abega igihe kirageze, ati impamvu twanze gutaha, ati ngenda naratashye ngeze mu gihugu, ati namaze igihe kiri namaze n'icyumweru, ati bitanonya ndigende, ati kubera ko nako nari mfite ubujana nsigaranye rwabo bega rwahise ruvaho, ati abega ni ukumena amaraso. Ati abana bacu bose bagiye mu Rwanda bafashe intambwe iya mbere bagiye kurwana, ati bari hehe? Ati abo bana bacu bari hehe? Ati bazize ko ari abanyiginya gusa. Ati none umwega mukuru arapfuye, asize umuryango n'ubundi abushwanyaguje, abega abanyiginya ni ikibazo. Bamwe biciye abandi n'abandi bicira abandi bararoga abandi bagira gute. Ati uyu munsi ikibazo gihari byo babeshya niki, ni ukutabasha kandi ntibishoboka ko rwose twakumvikana igihe abega batadusabye imbabazi. Ati amaraso agomba kutameneka igihe cyose, cyonyine abega basaba imbabazi abanyiginya Gisovu. Ati ariko abega ntago biteguye kwaka imbabazi abanyiginya. Ati niyo bazibaka bazura abana bacu se bishe bose kuva muri 90 kugeza uyu munsi. Ati ikibazo gikomeye kurusha uko abanyarwanda benshi bagiteganya bacyumva. Ati Muhozi ntacyo yakora ku kibazo cy'u Rwanda, cyangwa abagande ntacyo bakora ku kibazo cy'u Rwanda, kigomba gukemurwa n'abega n'abanyiginya ubwabo, hagati yabo ubwabo. Ati abahutu ntacyo bakoramo hagati aho ngaho uretse kwasisa umukino kurebera. Icyemezo Uganda yari yafashe cyo gusubiza neza umubano hagati y'u Rwanda na Uganda, hari amakuru yavuze ko intumwa za Uganda zagiye kureba General Kayumba Nyamwasa ndetse zikanambwira ko ngo nta nkunga Uganda izongera kubatera. Nabazaga ko amakuru namwe hari intumwa z'u Rwanda nazo zaba zarajyanye n'iza Uganda, cyangwa se niba muri rusange urugendo rwarabayeho n'ibyaruvugiweho. Ngira ngo turimo kubona mwayumvise ariko abagande bagiye muri gahunda zabo zo kutekana bariya twe ntabwo turimo kujyana nabo, nta n'impamvu kuko uko dufata bakamenya nk'abantu bashaka guhunganya umutekano w'icyacu birazwi, so nta mpamvu zo kumvikana. Ngira ngo bagiyeho mu Uganda yabo nabo ariko ntabwo twungi buto dushobora kujyana nabo gishoboka. Nakoze hari ikibazo cyabijyanye n'izamuka ry'ibiciro ku masoko. Nagira ngo wenda mvuga akantu kambere ko Minisitiri w'Ubucuruzi naza kukigarukaho. Nababwiye ko leta igenda ishyiraho ingamba zo kugira ngo iyo ibicuruzwa mpuzamahanga bizamutse abaturage bacu tutabihomberamo cyane, ariko nagira ngo nasobanure ko ntabwo twavuga ko leta y'u Rwanda izahora yabsorbing iyo shock. Ku isi niko bigenda, iyo ubucuruzi nyine burakora, turabaguzi. Iyo ibicuruzwa bizamutse cyane, nubwo leta igerageza kuvugira abaturage bakaba ntabwo muri ibicuruzwa biva kuri mu products biva kuri peteroli, tukageza kugera tugabanya iyo shock kugira ngo itagera ku muturage. Ariko ntabwo nababwira ngo leta izahora ari iyo difference. Isi n'isi nyine ubucuruzi burahari. Hari igitsumva ku giciro cy'ishati cyazamutse kubera ko zikorerwa byahenze, hari igitsumva ku giciro cya peteroli cyazamutse cyangwa kibindi bintu byose. Ndagira ngo turumve ko iyo context y'ubucuruzi ku isi u Rwanda rutakuguza cyo rwo ducuzanya n'abandi, bitewe naho turangura natwe nibizamuka. Ndagira n'abaturage tubereke kuzakira ko byazamutse ku isi no mu Rwanda biragira uko bizamuka. Bikene dushobora kugira ibyo igabanyaho bizabikora nk'uko twabikoze, ariko twumve ko uko crisis igenda iba ku isi y'ubucuruzi natwe tuzayumva nk'abanyarwanda. Ntabwo navuga ngo bizaba buri gihe leta ngo iyo shock leta izajya ihora yikuraho ya ubucuruzi uko bugenda ku isi. Tubanje kubasuhuza mwe mutuye mu karere ka Musanze, mwe mutuye mu karere ka Rwamagana, mwe mutuye mu karere ka Nyamagabe, Muhanga, Nyanza, Kamonyi, Ruhango, Rutsiro, Huye, Gisagara, Nyarugenge, Mbarara, Kampala, Nairobi, Bujumbura, Kinshasa. Mugire ibihe byiza. Turi ku rugamba, turabakeneye mwese abanyarwanda, igihugu cyacu kiradukeneye nk'abana bacu. Ngira ngo mwabonye ikiganiro n'abanyamakuru cyayobowe n'umukuru wa guverinoma Baringa Edouard Sinyene. Muri make najya tugarukaho gatoya cyane tudatinze rwose, turibaza ikibazo biyibuze kimwe tunakisubize. Icyo kibazo mbaza cyangwa nibajije ngo bibaye ishirenze rimwe Minisitiri w'Intebe agirana ibiganiro n'abanyamakuru
izo nshuro zose uko mwazibonye minisitiri w'intebe aba ari muri sare, hakaza abanyamakuru b'ibinyamakuru bitandukanye byose byo ku isi bibishoboye, by'umwihariko ibikorera mu gihugu cy'u Rwanda. Nk'uko muri kubera kuri amafoto mbarankuru rero, n'uyu munsi niko byagenze. Minisitiri w'intebe iyo agize ikiganiro n'abanyamakuru cyangwa abandi baminisitiri bakagira ibiganiro n'abanyamakuru, haboneka ibigo bitandukanye by'itangazamakuru. Ariko nk'uko mwabibonye, mwabimenyerejwe, iyo ari nyakwigendera Paul Kagame ugiranye ikiganiro n'abanyamakuru n'itangazamakuru, babandi bose barabasya bakabigizayo, bagasiga umugabo umwe bita Barore Cleophas. Abanyarwanda nimushidikanya kwiburirwa irengero rya nyakwigendera Paul Kagame, aho ngaho ntihabayeho n'igisubizo. Kubera iki iyo ari ikiganiro perezida ari bujyane n'abandi bantu haboneka umunyamakuru umwe na radiyo imwe gusa, nyamara yaba ari undi muntu nka minisitiri w'intebe cyangwa cya perezida wa repubulika we yakora ibiganiro? Murabyibuka na cyagiye hari korona cyagiye imeze nabi, mwabonye ko minisitiri w'intebe yaje muri sare, hakaza n'abanyamakuru bahagarariye ibitangazamakuru bitandukanye. Icyo ngicyo tukibaze, kandi noneho tuhaguruke hano twihaye n'igisubizo, n'ubwo icyo gisubizo gishobora kudusubiza mu kibazo nanone. Ariko kandi twakomeje, amabuno y'inkoko azagenda agaragara buhoro buhoro. Ngira ngo mumaze kumva ko ngo hari imishyikirano hagati y'Abaganda ba Muhozi, ba Kayumba Nyamwasa, mukabona ko bizi Kigali kwa Babiri Rwagasana, imishyikirano. Ahangaha kuri Gisovu burya tubaza n'ibimenyetso. Ngira ngo urabona uwo bita mu ministre w'u Rwanda ububanyi n'amahanga aravuze ati iyo mishyikirano uko yabayeho, atariko rero twebwe ni politike nyine, ibintu byose ikizima nuko mucanye ku maso. Ikindi kintu ndavugaho kandi gikomeye mugomba kwitega, nuko kuri Gisovu twababwiye benshi mukagena mu byumva buguru ntege, mwumvishe minisitiri w'intebe cyangwa se minisitiri w'intebe Baringa, sinige misira mishoro nyinshi bitanisha igihe, aravuze ati ibiciro biriho ntibizamutse cyane kubera ko leta ngo yamenyemo amafaranga igabanya ibiciro. Atariko rero abanyarwanda nibitegure ko ibiciro bigiye kuzamuka, ati kubera ko nyine no ku masoko mpuzamahanga ibintu bizaba byarazamutse. Aho ngaho ndagira ngo muhumve neza, abafite uburyo, abafite udufaranga, mugire icyo mwabikoraho. Ibiciro bigiye kuzamuka, kandi none ikibazo gihari, ibihahwa bigiye kubura, amafaranga agiye kubura burundu. Ushobora kuba bazafungura imipaka za Uganda zicuruze, none se za Uganda zizaza zicuruze ninde uzabirya? Ni twebwe abanyarwanda tugomba kujya kurangura. Nitutagira amafaranga tujya kurangura rero, mwijya muri logique batabashyira mu Kigali. Niba mudafite amafaranga yo kujya kurangura, ibyo bintu nabyo ntibizaza. Niba ari ibyo hari ibintu twabonaga mu Rwanda biza biciye Tanzania, kandi iyo nzira cyafunguye, ariko ibintu byarazamutse ku isoko, amafaranga arabura ku isoko. Kuvuga rero ngo bafungura umupaka, leta idashobora gufata ngo yihe initiative ifate amafaranga ku buryo runaka, byaba inkunga cyangwa ikindi imene mu Banyarwanda kugira ngo yongere yaktive imashini. Murumva ko uko byagenda kose nyine tugomba kwizirika umukanda. Ariko rero ndagira mukumva ko ari iminsi ya nyuma y'agatsiko, umunsi uzaba tudafite icyo kurya, umunsi tuzaba tudafite icyo kunywa, kandi tuzi neza wabiteye. Ndabona bitinde bitebuke umuti tuzawukora. Nitwe b'Abanyarwanda tuzabohoza igihugu cyacu, ntabwo ari abanyamahanga. Reka da, nitwe ubwacu nta wundi. Ariyo mpamvu bahamagara ngo twese dukomeze ducane ku maso, kandi nabagira ko bitewe n'ahantu duhagaze hano kuri Gisovu tubasha kugira amakuru avuye hirya no hino menshi. Iyo tubabwira ngo Abanyarwanda mugiye gukora umuti, hari icyo tuba duhereyeho. Ariko kandi nanone ndagira ngo muhamagarire umuyobozi w'umujyi wa Kigali atangare amafaranga y'abaturage twavuze mu kiganiro cyabanje, MTN bishyurira abagenti bawe nizo kamera amafaranga, gatsiko kabuza amafaranga, nizo kamera bongeye kuzamura, ahubwo noneho tuzagende tubafate tuzibashyirira mu nzu tubafungirane twitahire, kubera ko akarengane kagomba guhagarara. Turongera mu kanya nayo ako kantu gatekerezeho ngo imishyikirano irahari yarabaye ihuza ba Muhozi na Banyamwasa, nubwo bahavera igice kimwe cy'iyo ntuza, ariko ntibyahagaze, hari impamvu kandi twayibabwiye. Mucane ku maso, gusa intsinzira ku muryango, icyo cyo nta kibizeza rwose, kubera ko nta kintu na kimwe gishobora kuyibuza, nta na kimwe. Ntimugire ikibazo, Imana yatanze umuti. Turi kumwe naho mu kanya. Perezida akifungirana aho yifungiranye, ntawe uzahwaba, ntawe umuvugisha, ayobora ataba. Bakubonye muri kuri ati nanjye sigakora ku isoko batubajana mu shuri aje barabisa ari twaba kuzogora ararere Imana iramuzi aho byarapfuye abaye byapfuye basabye gukora none se
gato mutegereje kugeza ryari agiye kuza turamutegereje araje kuko ari mu nzira rero aha ngaha n'ibiri buhita bikemuka nk'uko twebwe ariko birakemuka mwebwe nk'uko mwebwe mwabinye byinshi bimaze igihe kingana iki kandi kinini amezi abiri gusa amezi angahe ni menshi rwose bagenda batwambura ukwezi nk'amezi abiri amezi atatu usanga baratwambura nk'ukwezi ko kubara akazi abonye abamotari kizahita gikemuka ku gihumbi ejo bundi kikaba kigeze ku cyarindwi cy'isukari n'amakara ugasanga yikubye kabiri kandi adaturuka mu Rusiya no muri rero ntabwo wambwira ko ari ibyo muri Ukraine ugomba kumenya amateka nicyo mbabwira ugomba kumenya gusobanukirwa amateka bagasobanukirwa amateka yabo noneho ntitujye tubwirwa amateka y'ubwoko bumwe kuko ntabwo igihugu ari ubwoko bumwe igihugu n'amoko yose uko ari mu Rwanda uko ari atatu umuhutu umututsi n'umutwa abatwa bafite amateka yabo abatutsi bakagira amateka yabo abahutu bakagira amateka yabo ibyo ngibyo bihurizwa hamwe bikaba amateka y'igihugu turabyukanaho ntabwo rero kuvuga ngo amateka abantu bakwiye kwigishwa amateka ngo ahuye abantu bamwe ngo ibi ngibi ni ubundi hari n'ibintu biba bitanyuze ubwenge ntabwo wabwira abantu ngo abantu barakwanga gusa utababwira impamvu bakwanga urumva neza ntabwo umuntu ashobora kuza ngo akwange gusa ngo niba akwanga ufite icyo umwengukiyemo ntabwo gituma akwanga ariko noneho rero iki ni igisebo kuri leta kumva ko umuntu atekereza ngo umuntu navuga ngo ngo bazakwica we ni ukuvuga ngo ugiye ubifite impungenge buri gihe bajye baguhamagara ngo se ngo waramutse ngo ntabwo barakwica ibyo ni ibintu by'i Rwanda ntabwo ari ibintu byiza rwose iki kintu ubwoba FPR yashyize mu banyarwanda ariko se nta kintu cyatuma ibirango byabikora bidateguwe ntabwo byateguwe bidateguwe urumva ngo yarateguwe ahubwo ikibazo ni uko tutaramenya ngo ninde wayiteguye kandi abanyarwanda dukeneye kumenya uyu muntu nawe yateguriwe reka dati ntabwo bagiye kumfunga bazafunga abantu bose se bazabona gereza babuzuzamo n'abashaka noneho abantu bumva bafite ubwoba badashaka gufatanya natwe urugamba amarembo yafunguye dore imipaka bayifunguye nibagende nibyo koko abumva badafite akabaraga abumva batiteguye kurwanira igihugu cyabo batiteguye gushirika ubwoba ngo bitangire igihugu imipaka irafunguye ushobora kujya Kampala ushobora kujya Dar es Salaam ushobora kujya Kinshasa uko ubishaka ariko wishaka gusinziriza abandi twagiye nkuko mubyumva ndahera ku nkuru mwabonye mwese ku kinyamakuru Igihe bagira bati izi nzinduko z'aba generali muri diplomasi ziradusigira iki. Iyo ni inkuru y'ikinyamakuru muri Igihe murasanga ku rubuga rwabo rwa Twitter uyu munsi aho bibaje bati izi ngendo z'aba generali muri diplomasi ziradusigira iki, zihatse iki. Ikibazo cy'umunyamakuru kandi ikibazo cyiza gisobanutse kandi umuntu wese mu gaciro yakagombye kwibaza icyo kibazo. Ahandi ho turavuga kuri Willy Gasana n'agashya yakoze, turaza kuvuga kubega abanyiginya, turaza kuvuga kuri Coga mu kumuntu tubaje ati ku Rwanda rwo ruzakira Coga muri uyu mwaka, ati hakaba habaye ibire mwamikazi, hakaba Commonwealth Day, ati ariko tukabona birakonje ku buryo bw'igitangaza nkaho wagira ngo harimo uruntu. Birumvikana mu Nyarwanda harimo uruntu kubera ko umwaka ugiye gushira nta communication diplomatique iri hagati y'u Rwanda n'Ubwongereza, barabihagaritse net. Nubwo nta contact, nta communication iri hagati y'aya mareta abiri. Ngira ngo mubivuga ko umugabo bita Johnson Businge u Rwanda rwari rwagemye ngo ajye kuruhagararira mu Bwongereza, Ubwongereza rwamwanze ku mugaragaro. Umwaka wishize yirwa bungera mu kirere nka rohombi. Bishatse ngo Johnson Businge uyu munsi ntabwo ari mu kazi, nta kirambasaderi. Niba kiranga ku munoma bazongera batangire mu bushyashya. Kubera ko iteko ry'u Rwanda rivuga ko umwambasaderi umaze amezi 6 atari mu kazi, atarajya guhagarara atari mu kazi cyangwa bahawa kandi icyo gihe manda y'ibirangiye. Nta bakiri ambasaderi, nta bakiri umukozi wa leta, amezi 6 yashize. Ubwo rero byumvikane ko n'umugabo bita Johnson Businge uyu munsi atakiri na propos atakiri n'iki se simbizi, donc ntaga kirimo izo shingano zo gusabwa kandi ubwo nubwo byashyize ku ruhande, ariko nyine abongereza bakuriye agaho kuntuza abagatsiko. N'ikibazo tuzabigarukaho biraryoshye, harimo uburyohe kubera ko hari ibyo abongereza basaba agatsiko kandi kubitanga niko kurangira kw'agatsiko. Niyo mpamvu mubona bagerageje kwezita, baragira baragoragoza, ariko bagomba kurekura. Iyo bajya kwisha mu Faransa ni bagende, bajya gukora akazi k'ubuyaya, bajya gukora akazi k'ububoyi,
niba munamubishije ejo abafaransa kuvuga ngo u Rwanda ni rwo muboyi wabo mu karere. Ndabibutsa ko Burusiya hari ibintu byinshi byavagayo za petroli na gaze ubu ngo bitazavaho mu isi isa n'ubwo bigeramiwe. Abafaransa rero na Total niko kubona bashyira ntuza hagati kongera kwibutsa ati nyabuneka Mozambique iyi ntuza ikigega cyabo bari kuvoma mu Mozambique ati no gushyiramo ingufu zose zishoboka ubu gupfa no gukira. Ubu rero murumva ko kuri kote y'Ubufaransa agatsiko murumva ko noneho gafite ikindi cyizere muri ko nk'u Rwanda ariko agatsiko ko turabereka ko karangiye ntabwo biriya bintu ushaka kumara ntabwo bigishoboka. Bazashaka undi baha iyo misiyo nibizera agatsiko bazasunukana nako bazahirimana nako. Ubwo icyo ndabanzaho cyihutirwa mbere y'ibindi byose ni ikibazo cy'abanyarwanda bababaye. Abashoferi batugejeho ubutumwa batubwira bati za kamera zongeye kujya zifurasha umuntu atasohotse no mu nzu ye, bavuga ngo bagufotoreye mu mujyi hagati kandi wibereye icyangugu. Bati Gisovu kuri Gisovu Kibuye twabonye ko agatsiko katera amatako kaba mu bambere mu gukurikira ibiri kugenda nabi. Ati yenda kora ubuvugizi hari igihe babyumva bagahindura. Nanjye nkavuga nti kuri Gisovu Kibuye ntabwo ari ku ruganda rwo guhindura ubutegetsi. Kuri Gisovu Kibuye ni hahandi urubuga abanyarwanda bahuriraho ari leta y'agatsiko mubona ko ibihari namwe baturage mukahahurira ni kuri randevu y'abanyarwanda bose. Ariyo mpamvu nyine ufite ikibazo kihageze babyumve. Leta ni inshingano zayo gukemura ibibazo by'abaturage. Ntabwo hano turwanya ubutegetsi, turwanya ibibi, turwanya amabi. Ikitagenda cyose muri kino gihugu mu banyarwanda igihe tugize amahirwe yo kitugeraho tugishyira ahagaragara nta kubogama kugira ngo kireba wese agire icyo akora, kuko igihugu dushaka kubaka ni igihugu gishingiye ku kuri no kubahana no kumvana nuko bimeze. Niyo mpamvu tugomba komeza muri uyu murongo kugira ngo dusane igihugu cyacu cyangijwe na FPR Inkotanyi. Ikindi kibazo gikomeye cyane ni abaturage basenyeye ku Murindi wa Kigali, aho kuri wa 15 mbere ya urukiko rwari rwemeje ko bahabwa impozamarira indishyi nyine amafaranga uko bigomba bakimurwa nyine bakishyurwa. Kuri wa 15 rero batubwiye ko ngo bahamagajwe n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali, ngo umujyi wa Kigali ukababwira ko ngo batazishyurwa, ko ategetse ko batazishyurwa ngo impamvu ngo azayibasobanurira. Bakaba batubwiye ati Gisovu nyabuneka dutabarize natwe dukeneye ibyacu. None se turi mu gihugu kigenda ku mategeko aho haba ubucamanza akaba ubuyobozi n'iki, kugeza ubwo umucamanza cy'urubanza meya ubwe ati ntabwo tuzabishyura ntimuzishyurwa, nimbona ngo akanya ngo nzabasobanurira. Meya ngo nabona akanya nibwo azasobanurira abo baturage. Ikindi kibazo gikomeye cyatugezeho ni abantu abagenti ba MTN bongeye kurira nyuma ko twabakoreye ubuvugizi bakishyurwa. Iminsi yari ikiyemo none bongeye barabafungira. Niyo mpamvu bongeye kutwitabaza bati ubushize mwadushyiriye akababaro kacu ka rubanda kubera ko Gisovu n'imbuga ikurirwaho na buri wese, ati bityo baza kubona ko ikibazo nyine baza kubona kumva ikibazo cyacu baragikemura. Ati twifuza ko rwose aya makuru mwadutangariza noneho leta ikadukemurira ikibazo. Nuko bambwiye ngayo nguko. Ubwo ikindi ni byinshi ariko kamvuga ibigende bindi mu makuru ari, ariko ibyo bintu uko ari bitatu abaturage bakeneye ubufasha nyakubahwa wirirwa gasana. Abashoferi mutitonda uraharasirwa, abaturage n'umujyi wa Kigali noneho n'abagenti ba MTN nyabuneka mutatuma bivanga n'abamotari kugira ngo bitaza kubabyarira ibisusa. Muri mashina abamotari abagenti n'abashoferi b'imodoka nibahagurukira rimwe, babwiye ntuje, babwiye n'umutima mwiza kubera ko nshaka ko ibintu bihinduka. Mudahinduye ibintu nabwo kandi abanyarwanda nacyo tuzahora tuvuga buri gihe abo bagenti bushe twarabivuze barabishyura uyu munsi niho twongere tuvuge. None se abo bahindukiza akababaro zameza nge bamaze batabahema. Iyo ndumva ari impamvu ikomeye yo kugira ngo turakare duhiriye kano gatsiko k'amabandi kabajura, noneho dushyireho ubuyobozi bwiza bugenda kuri demokarasi bwumva abaturage babwo. Ndagaruka ku mugabo bita wirirwa gasana. Hari benshi babyibajijeho baranyabana twandikira bati Gisovu ibi bintu watubwiye kuri wirirwa gasana ati bifite icyerekezo. None nanjye cyo nababwira rajya mbabwire ngo mugomba kumenya ko wirirwa gasana yakoze ibishoboka byose yanga bereke aho ahagaze. Babandi benshi bibaza ibibazo ngo none se ubwongo Kagame, none se wirirwa gasana kashinzwe kurinda Kagame iyi minsi itatu yose ikabishizemo ubona atarageraho Kagame aherereye, ari muri kumwe na nuriya mugabo waje gusura Kagame ariko akisurira Rwagasana. Ibyo leta biguha igisubizo cy'ikibazo yibaza. Wirirwa gasana ko yaragiye kumuzana ku kibuga, muribuka ko ubwa mbere agiye kumufata arongera namuherekeza. Yenda hari yabashidikanyaga batige Gisovu bari kuvuga yenda nuko yenda ashatse kumwakira n'iki, ariko se ku nshuro ya kabiri Paul Kagame ngo ari muri village Rugwiro, wirirwa gasana ngajya kuzana umuhozi amuzana kuri village Rugwiro ko wirirwa gasana akora muri ministeri y'ububanyi n'amahanga, wenda mujyanye muri ministeri n'ibiki. Nuvuga ngo envoyé spécial wa president wigire ku kibuga kuzana umugabo kuri presidence, imodoka ni za presidence. Ariko nkuko mwabibonye
ariko nabwo dusakuje tubibukije ko bibagiwe ikintu. Mwabonye ko ngo ku mugoroba nibwo yahuye na Wirirwa na perezida ngo nyakwigendera Kagame, kandi batweretse ko yaje kumufata ku kibuga saa 3:00. Ubwo rero aho ngaho umuntu ufite gushidikanya nakandi kantu nakandi gashinge mujombye. Noneho mwabonye aho ejo hose baberetse Muhozi yagiye, yari kumwe na Wirirwa Gasana, intambwe ku ntambwe nta namwe ugeze mukuraho ijisho, higeze ajya inyuma ye metero 3 inyuma ye kuva yagera mu gihugu. Muri kubyumva? None se Wirirwa Gasana yarindaga ari hehe? Yarapfuye? Ndumva igisubizo gitangiye kumvikana kuri bandi bafunze amatwi. Niba Wirirwa Gasana kazi karukurindanya kugendera akaba mu nshingano z'akaba yiberaniye n'umutipe yiboneye mugenzi we, kandi ibyo bamubye gutuma nawe ufite umutwe ukomeye nk'ibugiye by'isere bwayi kumva noneho, sibyo? Mwabonye ngo yagiye ku rwibutso ari kumwe na Rwagasana 2, agiye ku nteko hariya kuri rwibutso rw'intuza ari kumwe na Rwagasana, agiye kuri arena ari kumwe na Rwagasana, atashye mu gitondo agiye ku ndege ku kibuga cy'indege ari kumwe n'undi na Rwagasana hamwe na Bivanga. Abo bagabo babiri nibo bamwakiye baramugumana baranamuherekeza. Hari undi muntu mwese mubona se? Hari undi muntu mwese mubona wundi ari kumwe n'abo bagabo? Ntawe. Ubwo rero ikibazo gihari mu Rwanda, ikibazo gihari banyarwanda, buri kugira mu byumve mwese mumenye iyo biri kujya. Ikibazo gihari ubundi baratubeshya ngo Muhozi ngaje mu bintu by'imipaka, ngaje mu bintu corona rero abantu cyari yakiriyeho amarido. Noneho ayo marido arajagwe yose imwe ku yindi. Ejo bundi kwa kimipaka ifunguye bavuze icyo bababeshye. Bise babeshye ko bagiye gufungura umupaka ugenda munsi y'ubutaka utabagaho. Nese bavuge ko aje kugira kuganira ku biki. Abanyarwanda ntabwo aje kuganira ku nta kintu cyamuzanye kitari cyari cyamuzanye mbere, gusa nuko twagize amahirwe nyine ibihe bikahatubera ariko n'Imana kugira ngo kuri kujya hagaragara. Cya kintu yihishaga inyuma ngo kubera ko ikibazo cy'imipaka gikomeye, nta wundi muntu Museveni yakizera yatuma ngo atabaye umuhungu we. Ubwo niyo mpamvu nyine yohereje umuhungu we kuko ngo mwumva ko gikomeye. Abasesenguzi ba diplomasi kutaka mu kirere bose bahagurutse bari kwita dutwenge, ariko kuri nguko murakwiboneye. Ikibazo gihari rero ni ikibazo cyabo bega nabo banyiginya turi kurwanira ubutegetsi. Nagiranye akaganiro gatoya n'umuntu ukomoka mu muryango kwa Kigeri. Navugaye n'umuntu gatoya rwose yampamagaye, ntabwo anyemereye ko nahitisha amajwi ye. Yambwiye ko akomoka atuye i Nairobi muri Kenya, akaba atuye ahantu bita Kawangwari, hafi ya Kawangwari, hagati ya Kawangwari na Midonge. Arambwira ati abega igihe kirageze, ati impamvu twanze gutaha, ati ngenda naratashye ngeze mu gihugu, ati namaze igihe kiri namaze n'icyumweru, ati mpita nongera ndigenda, ati kubera ko nako nayo mfite ubujana y'insigaranye rwabo bega rwahise ruvaho, ati abega ni ukumena amaraso. Ati abana bacu bose bagiye mu Rwanda bafashe intambwe iya mbere bagiye kurwana, ati bari hehe? Ati abo bana bacu bari hehe? Ati bazize ko ari abanyiginya gusa. Ati none umwega mukuru arapfuye, asize umuryango n'ubundi abushwanyaguje, abega abanyiginya ni ikibazo. Bamwe biciye abandi n'abandi bicira abandi bararoga abandi bagira gute. Ati uyu munsi ikibazo gihari byo babeshya niki ni ukutabasha, kandi ntibishoboka ko rwose twakumvikana igihe abega batadusabye imbabazi. Ati amaraso agomba kutameneka igihe cyose cyonyine abega basaba imbabazi abanyiginya gisovu. Ati ariko abega ntago biteguye kwaka imbabazi abanyiginya. Ati niyo bazibaka bazura abana bacu se bishe bose kuva muri 90 kugeza uyu munsi. Ati ikibazo gikomeye kurusha uko abanyarwanda benshi bagiteganya bacyumva. Ati Muhozi ntacyo yakora ku kibazo cy'u Rwanda, cyangwa abagande ntacyo bakora ku kibazo cy'u Rwanda, kigomba gukemurwa n'abega n'abanyiginya ubwabo hagati yabo ubwabo. Ati abahutu ntacyo bakoramo hagati aho ngaho uretse kwasisa umukino kurebera. Ati nta kundi amaraso y'abanyarwanda agomba kongera kumeneka kubera abega. Abega ni amadayimoni, abega ni amashitani. Ibyo nibyo yatubwiye kuri Gisovu Kibuye. Nje nakihamagarira abega n'abanyiginya kumva ko nyine ikibazo gihari kandi gikomeye, bagashaka kurwanya icyo kibazo cy'abega n'abanyiginya bivanga n'abandi, bafungura amarembo y'igihugu, bagafungura amarembo, abo Bahutu bakaza, abo Batutsi bakaza, abo Batwa bakaza. Noneho nitwongere kumva umwega areba n'umunyiginya bahanganye bapfikira bapfa ubutaka bapfa igihugu. Ahubwo none tuba batatu tugashyira hamwe bane, kuko n'ubwoko harimo ubwoko n'ubwoko bundi dufite mu gihugu, nubwo ayo tubona ngo Abahutu Abatwa n'Abatutsi. Hari ubundi bwa kane nyine buri hagati nyine bwongera bukavuka, habaho bifurcation y'Abatutsi, ati harimo abega harimo abanyiginya.
ibyo tugomba kubirenga, ariko nyaboneka tubirenge tubumwe nyaboneka. Batakurikira amateka y'u Rwanda, batakurikira politike, mufata ibintu mu kirere. Ndaje mu mbibutse disikuru ya nyakugenda Paul yavuze. Buryo bivuze kugira ngo turebe ko twabirenga tubumwe nyaboneka. Yagize ati ngo araseka, ngo harya ngo hari umwana uvukana imbuto ngo ninde ngo koko ninde mwabonye ko kuvukana amasaka ngo iryo jambo tuva mwarabyibuze, shaka nevuze ko yabivuze, ariko ndumvise mwaracyumvise. Aho ngaho yarimo yimirira nyine abanyiginya ababwira ati dore natwe turategetse sha. Muri kubyumva ikibazo rero cy'abanyarwanda abanyiginya n'abega ntabwo ari cy'uyu munsi gusa, nuko nyine habagaho isigwa ry'amavuta n'iki ariko mu byumve nuko bimeze. Ubwo icyo nahamagarira abo bantu abanyarwanda bose, muranyihanganira kuri Gisovu tubabwira ibintu uko biri. Dukeneye umuti w'ikibazo dufite. Uwo natoneka yakihangana, uhite utera agatima kawe uti nuko turi gushaka umuti w'ikibazo kandi ntabwo wakivuza indwara batabanje kumenya iyo ariyo. Sibyo? Ubwo rero icyo nahamagarira nyine none se bega abanyiginya murumva bishoboka ko tuzabaho mu Rwanda ari uko bamwe bamaze abandi tudaprofite kino gihe ngo tubishakire umuti. N'ubundi munsi dushaka gushyiraho umunyiginya kugira ngo tworoshye ibintu twashyiraho umunyiginya. None se ko mu myaka ingana n'ubundi twakongera kumva dukeneye umwega kugira ngo ejo najya umwega burumva kakongera gushaka hongere hagira abandi bajya ku ruhande bicwa. Ariko ibyo twabirenga ndabivuga mbizi neza nzi uburemere bifite ko kubirenga atari ibintu byo kugira intoki gusa ngo birabaye. None se ahubwo twakora iki nyine turebere hamwe, mushake ba Tito, mushake ba Gasamagera, mushake bande mwicare. None nimumara kwicara mumaze kubona umuti w'ikibazo, muhamagare n'abanyarwanda bandi bo hanze, ndavuga bo mu bwoko bw'abahutu, mwongere muze, kuko abahutu bashobora kuba igisubizo mu kugabanya ubukana bw'ikibazo. Sibyo? Noneho ntimurebane gusa muri babiri, ahubwo noneho mukarebana muri batatu, bityo buri wese akaba akeneye noneho iyo habaye abantu batatu demokarasi ubwo ibitangiye, ibitekerezo bishobora guhita, ibiganiro bishobora kubaho. Sibyo? Kuko burya abantu babiri bashaka kwihana ikintu bakaba bakora ikintu, ariko iyo ari batatu ibintu byose bitangira kujya ku mucyo. Niyo mpamvu Imana duhaye amoko atatu. Muzaba zona afite abana babiri, iyo ufite abana babiri bashaka gukora inzu bakanayitwika rwose igasigashira utarabimenya pe bakuragiye, ariko harimo aka gatatu mama barizi ntuza buriya na ntuza. Biko byumva aho ngaho habatangiye kubonekamo desequilibre ariko positif, kuko umubyeyi atangiye kumenya abana be neza, amafuti bakoze kugira ngo abasubize ku murongo. Niko byumva icyo kintu sinzi niba muri kumva icyo ushatse kuvuga, ariko naho ngaho rero ubwo rero nkagira ngo mbasabe nyaboneka nimuze tujye mu biganiro bihuza abanyarwanda bose birenze ayo moko. Kuko ntabwo umunyiginya azabaho kubera ko umwega yashize, n'umwega ntazabaho kubera ko umunyiginya yashize cyangwa se yafunze umunwa, bamupfunyangije bamukandagiye bamukiza munsi y'akabati. Oya, ujya bikunda umwega umunyiginya umuhutu umutwa bazabaho. Mwigira ubwenge butoya rero bugufi, ubushake kureba ngo umunsi gusa icyo biri nk'uyu munsi gusa. Nta bwenge butaba ari bwinshi bigenze gutya, reba ejo hazaza. Ndabyumva n'ibintu bikomeye, ni ibintu byari bikomeye nyine, ariko se uyu munsi se tubigenze gute? Tugire icyo dukora, tugire icyo dukora, tugire ko twumva ibintu, tugire ko twumva ibintu bushyashya. Wirirwa gasana icyo nagusaba kindi, turi mu buzima bagomba kwibuka ko nta bujyana umwenda. Uyu munsi ni igihe cyiza urimo mu buzima, burya ngombwa ko rimwe na rimwe umuntu afata icyemezo cy'ubugabo, icyemezo gikarishye, icyemezo gishaririye cya kigabo. Muraguma muri ibyo ngibyo, ni ukubitwa ku wakajwiga ntuzandirire, sinzagufata nta nubwo nzakuvugira, reka da. Ntutegereze ko azakuvugira wari ufite uburyo bwo kuvuga, vuga, vana ibintu mu nzira. Urabona iyo biri kwerekeza. Ibyo nakubwiye ariko urabizi. Ndakohereza ubutumwa bwihariye, ariko byumve nyine gusa abanyarwanda ni byiza ko bamenye ibiri kuba mu gihugu. Ntabwo ari uko abanyarwanda muciriritse hasi mutarapolitisiye mwibaza muti ako se abayobozi baba nibo muri opposition koko bari hehe? Babaye abanyarwanda muri opposition mu byumve neza ngo hari igice cy'abanyarwanda b'abatutsi bahunze igihugu, bahunga ingoma ya Paul Kagame, barakandamijwe kuko nabo byagivuga ati nta bufukana imbuto. Hari n'abandi basigaye mu gihugu nabo bafite icyo kintu cyabo bo hanze. Abahunze bose bagerageje kumva ko ari bamwe bafite ikibahuza, nuko nyine bataravuganaga rumwe n'ubutegetsi bwa FPR, basa nakoze ikintu cya coalition. Mwumvisha byahuje biriya by'abanyamwasa n'abari bose ari amashyaka yose muri opposition ari inyuma ya Nyamwasa. Mwarabyumvishe ko bashatse kugira ngo bakore ikintu cya bloc, yango nabo begiziste contre yabo mu gihugu baba nyanyagiranye. Naho mu Rwanda rero nanone harimo division, harimo guhangana no gukikamo kabiri. Abo hanze bakeneye
kongera kwiyumva ukundi bakagira icyo babona kuri biri mu gihugu. Abo mu gihugu rero nabo babizi umuntu ari ku meza kugira ngo yumve ko buryo ushobora gutanga ikintu utarakibona ugatanga uti ntacyo ndabaha 50 mu mpasigaye 50%, ariko mufite bya 100% kuryikura bishatse ko hari abagomba gutakaza bari mu gatsiko uyu munsi kubera ko abayo coalition ni bande baratakaza, ni bande bari bwakire ku kiye kigero n'ibiki. Hagomba ngo Nyamwasa ngazabe president, ahubwo Nyamwasa ni nk'impuza rogo, ni nka rogo ya entreprise. Iyo rogo, iyo entreprise rero, iyo rogo isimboliza entreprise. Ya entreprise irimo abantu rero bamana cyarimo abayobozi bayo n'ibiki. Mu byumve gutyo. Nabo ngo habe imishyikirano, mwumve ngo Nyamwasa agomba gutaha agomba kuba president. Iyo groupe yabo ari kikeneye, hari kuba ba prime minister muri Sena, mu nteko nshinga amategeko, iyo myanya yose. Yari yarahawe abandi, hari Kagame yarahaye nk'abantu bo mu Bahutu kugira ngo protege ubutegetsi bwe. Naho Gisite yamuremye kuba afite umwanya wa Sena kuri Kagame inyungu zari uko aramutse agize ikibazo yasimurwa n'uriya Muhutu. Kandi akavuga ati abatutsi bene wacu ntago baharanira icyo kintu, kandi nawe ubwe ntafite ubushobozi bwo kuba yampirika ngo yumve ko yafata ubutegetsi. Aragenda muri minisiteri y'intebe, nawe ni umuntu ushobora gusimbura perezida. Nawe agenda ashyiraho undi muntu azakoresha ibyo ashaka adafite ubwoba bw'amoko bw'abo banyiginya n'iki. Muri kubyumva ni vurugusi ni birebire ni byinshi. Uyivuga rero byasaba ko umuntu ajya afata akantu kamwe akavuga ibintu byinshi, ariko murabizi ko igisobo tugerageza kuba resume y'ibintu kugira ngo voilà uko tubishoboye. Ubwo rero hari imyanya myinshi iyo muzi nitazwi ifitwe n'abahutu by'umwihariko par exemple, ariko bigaproteja abatutsi ariko bari mu kubutegetsi mu gatsiko nabo bifite ahandi hantu bibereye bari kwirira inote. Ubwo rero kuvanga no kongera kubara na kwa kuvuga ngo mu Rwanda harimo abahutu n'abatutsi bagomba no gusangira ubutegetsi ikaba ari myinshi cyane. None nk'abatutsi bo kubutegetsi mu Rwanda akabona barasa n'abahomba byinshi. None abandi bo hanze no gashyira kuresha ko bati duprofite tugabane cyangwa se bimeneke. Uwo mukino mu buvemo kuko ntago namagara y'Abanyarwanda n'amaso y'Abanyarwanda ari nyuma y'ibyo byose agomba kuhamenekera. Harabibaza ko bati se none solution yaba iyihe? Solution yaba iyihe? Mwumva ko birakomeye. Reka mbari kwenda bona telefone impamagaye ikomeye ngo twaza gusukura mu kanya. Murakoze. Niriwe neza Gisovu, nongeye kubasuhuza musukumva ikiganiro mwagize, ariko nibyo rwose ndabikunze. Hari abantu benshi bamaze kugira ibyo batekereza kuri iriya leta. Urabona ko leta ya Padiri Nahimana barayikurikira baranayikunze cyane, cyo gituma uzumvamo ibibazo bagenda bakontorora akantu ku kantu. Ariko nagira ngo ngire icyo mvuga. Hari aho bavuze ngo abantu nibabanze barenga utwo tuntu tw'amoko nibo bantu bakenewe mbese. Ariko nibyo, ariko nujya gukoma urusyo ujye ukoma n'ingasire, kuko niba PM Premier Ministre ugira icyo uvuga ngo urankomerekeje, urumva iyo ni terime iri hehe? Iri mu Rwanda. Iri mu Rwanda kuri iki? Ku baresikape, ku bacikacumu. Kandi wasobanuriye neza abantu ikintu nanagukundiye cyane, wasobanuriye abantu ko abantu twese turi bo, waba uri umuhutu, waba uri umutwa, waba uri umututsi, ni abacikacumu mu Rwanda, kuko nta muntu intambara itagizeho ikibazo. Icyo cyo nicyo tucyumvikaneho. None niba imyumvire yo mu Rwanda ariyo gifite akaba ari PM, urumva ni ikibazo. Niba PM ari gushyiraho abaminisitiri bandi muri leta zifite ubwisanzure ziyobowe neza, ubundi Premier Ministre niwe ushyiraho n'abaminisitiri, urumva hazajya gushaka abafite ibitekerezo bimeze gutyo. Bivuga iki? Bivuga ngo nta na rimwe uzajya guhindura abantu wowe utarahinduka. None nagira ngo nkubaze, niba se ari Premier Ministre ni uw'abaki? Ni uwabo wa minisitiri gusa se? Leta ni abaminisitiri, leta ni abaturage. None niba abaturage batangiye kumwanga akiri hariya ataricara mu Rwanda, wumva bizabyara iki? Bizagenda gute ubwo ngubwo? Aho hantu muhatekerezeho. Ntabwo numva yuko ari mukuri. Oya, aho ngaho nanone twaba tuvuze ngo biriya turabyanze, ibyo wenda FPR irimo gukora n'abandi nkabo, ariko ibyahariye akaba ari byo twemeye. Aho kamemu ntabwo ari byo. Aho nawe rero
PM nawe niyisubireho harimo ikosa rimwe ry'uko we n'umugore bari muri guverinoma abantu batabyemeye sinavuga ngo abantu batabyemeye kuko atari bo bamushyizeho naho urumva haracyarimo ikibazo kuko abantu ntabwo baragira uruhare muri ubwo butegetsi kuko bwaba bibaye familiyare urumva icyo ni ikibazo abantu bagenda bavuga nubwo cyo kitarajya ku maradiyo cyane cyangwa mu mayutube bino tugenda twumva twese ariko ibigaragarira abantu bose uri minisitiri umugore wawe ni minisitiri gusa urumva bifite iyindi shusho nyine none rero nagira ngo rwose oya nawe nahinduke niba atarahinduka nawe ntabwo azahindura abantu kandi u Rwanda tujyamo ntabwo rw'abantu banatekereza gutyo wakora akantu ngo urankomerekeje agukomerekeje kuko urinde kuko uri nkanda uri umuki uri umututsi cyangwa uri umuhutu ubwo umuntu ugukomerekeje bivuga ngo ntabwo muhuje ubwoko deja warangije kwinjira muri kadire y'amoko warangije kugira rasizme muri wowe warangije kwerekana uruhande uherereyemo niba uri umuhutu umuntu yakubwira ngo urankomerekeje ubwo urumva ni umututsi deja umubwiye gutyo kuko ari muhuje ubwoko ubizi neza ko muhuje ubwoko ntabwo wavuga ngo urankomere aragukomerekeje iki ko mwaba mupfuye ibindi bintu bisanzwe byo mu buzima busanzwe numva rero icyo ngicyo nacyo cyakwitabwaho murakoze ikindi nagira ngo mvuge nari nibagiwe barimo barumva ko iriya leta ya Nahimana ni ari iy'abahutu aho umuntu avuga ngo icyo kibendera aho umuntu avuga ngo ibiki bariya baratwishe none murabazana kandi se hari icyaha aregwa umututsi babonyemo leta igomba kuba iy'abantu bose ikaba iyacu twese ikaba iy'abantu bose nicyo gituma numva harimo ibintu byinshi byo gukosora ku buryo hakagombye kubaho ikiganiro cyo gusobanurira bariya bantu kuko nanone harimo abantu bafite imitwe imeze ukwayo iriya ukagira ngo ni leta y'abahutu yaje kuvuga cyangwa se oya kamemu nanone nibyo navuga ati nuko mu rusyo ujya ukoma n'ingasire ntabwo ari byo iriya leta ni iya twese abahutu twese abatutsi tugahuriramo abatwa ku buryo oya ntawe uzajya wumvira undi mu moko nanone kuko bo bareba bakabivuga ugasanga oya iriya leta ntabwo ari iy'ubwoko runaka rwose nayo nibayigire leta y'abantu bose ibe leta nubwo ikiri hariya ariko ni leta y'abantu bose murakoze